kwisi hasigaye uyu mugabo wenyine barakubwiye ati na option yindi hari timeless ni ugomba kuba umugabo wawe sha nakwemera ngajya kuyigura cyango ari nk'abantu bora nyine bari baho murese nkariko nganje gentlemen cyangwa nabandi bose bande babangurikirana babaji banje oyo nakina baza bavugana wenda kumwa kazi koko koze ibyomba wenda koze inkweto tsoke wenda nakibazo ro kujyana no kujyana abana ku ishuri no gusunukira imbwa mu gipango no guca inzara imbata itso kubiyagashobora na wase ariko ibintu byo kuba sentiment no yo na sentiment ah sha gereyo biragora biragora cyane kugira ngo umukobwa ngufe ko ngura amafaranga na atayakoreye kuyakorera sasa ni gukora no kumwa kazi agaponda ibyondo akaza kwanyagiza ibyomba mu rugo akaza gafuro nyenda nkaba ngabura kibazo mandibu niyo bizu nayo nama kuko narwo yapfa no kubona kare nago nyetse bahongo baje bati borosheje iryo nikoze urimo uranukira uvuga ko wenda ngo noza ngo yaryamanye ngo se urumva ari mukuntu ukuntu ariko nagubora bikoze ngo ino niyo yajyaga hagarara kiyambura byose nigashobora no na santima mu bakobwa ngo natwita nashobora kuza munane ngo ashobora gukora yavuze ngo ushobora kuza ku mwanya w'8 mu bakobwa batoye murongo ngo bagera ku 8 yaje hagara muri Shanghai mu Bushinwa nakubwiza ukuri tugusuhuza uri kureba ex large twizera kumeze neza cyane twizera gukanda amahoro y'Imana imigisha nayo ibintu byose ari sawa cyane kuri uri kureba ex large ndi kumwe na timeless pirato cyangwa se musinga pirato ariko yari gurishije nubwo wenda atigeze yishyurwa harya no we wari gurishije no we wishyuye kugira ngo uritware yari yahe pirato wa wundi muzi tukaba turi kumwe na Pamela muramuze cyane muri filme zitandukanye hano mu Rwanda nsigaye mbona kina muri filme yitwa harya filme yitwa gute uri kumwe na ketchup bayita Subwo ako ni nyinshi nyina nubwo nanazimenya amazina so pirato ku bantu bamuzi ni murumuna wa super manager akaba ari murumuna wa super manager nawe uri kugenda muri no minsi yego director kuvuga ngo wegamye gutya ngo ni bwishusho rya ryoa so akaba ari muri murumuna wa super manager akaba ari numuhanzi ariko ubuhanzi kweki muri no minsi harya suri bwo duheruka natuye kuri umu engineer yego wayibereye ku mashantiye cyane tobe rero tubakombine mu buye buryo bose tuzi ko bazi kuganira bazi gutera story bazi kuganira bazi gutera story bazi gutebya bazi byose barabize duherutse kubona meretse kubona impamvu nabahamagaye mwembi babiri meretse kubona ikiganiro wowe Pamela wifatiye umusore kugakano serious serie uri kumufata wa mundigaguye uri kumubwira ngo ariko se wowe nkawe umujyama ari kukubwira ati ati nta kibazo nge na ndabajama baza bikina imbere yanjye no yari ari kukina imbere se yari ari kunyikina imbere anyitapagura ngo azangurira imbabura ama inuza y'igihumbi cyagiye igihumbi kandi nge ntabwo nciriritse ntabwo ndi type y'ibyo bintu yanshaka kumva nkaba narabonye nayo no timeless pilato aka musinga cyangwa musinga aka pilato nawe yari ifatiye kugakanu undi mukobwa amushyira ku mwanya w'igihumbi n'ijana mu bakobwa bashobora kuba wenda ya dating ariko wa mugani tutarajya kure ubu Pamela urabona ari ku mwanya wa kangahe wenda ugera ari ibintu bitagereranywa so bo Pamela ku buryo yitwa kuri friendship se nyine uriya mwanya washyize uriya mukobwa ni uwuhe urabona amushyize ku mwanya w'igihumbi mu bantu nshobora kuba natereta ko Pamela ashobora kuza nko ku bihumbi nk'umunani ndakubwiza ukuri oya hunkize hasi cyane asubundi wavuze undeba ko nshaka kundeba neza reka nkurebe ndashaka kundeba fresh hunkize ku mwanya wa 800 aho nga ibihumbi 800 aho ndacyari hasi nge ndi hejuru uri hejuru ndi mubiri ndi hejuru ubu se ni iki kwemeza kuri hejuru uri wumva uwo mwanya ari kuri ni iki kibinyemeza nyirago wansereza ngo ndire ko nyirago ndwaye amaso beti okay kana nicyo wanambwira cyandize uracyari umukobwa nago ndi umukobwa ubwo ndi umufiyemeri ko mfite umwana njyewe okay ubu bahamagaye abagore ngo baze kumurenge cyangwa abafiyemeri ngo baze kumurenge ubu wagenda nagenda kubera iki natagenda sawa ni nk'uko nawe wakubaza ngo uri imanzi se cyangwa nturi imanzi
niho kuvuga ngo bamagara imanzi nawe wagenda cyangwa ukajya mpatara abanzi nagari imanzi none se kubeje uvuga ngo sindi imanzi imanzi meze gutya sibaho none subwo ngo uwo mukobwa waserereje ukajya kumukubita umunwa mpaka karira ubundi ubwo wamukubitaga umunwa w'iki umworohera wenda ukagenda gake oya nanjye nagenze gake eh wagenze gake yarinza ajya kurira wagenze gake cyane rwose yaragereje amufatira reka oya pamera na pirato amazina yanyu ni pp ayo sha biravano biho rega reka mbaze nkubwire umva buretse mbaze nkubwire nge pirato rongera kuri mamagara wahamagare tayumures cyangwa se musinga ayo ka amazina arabiri buretse noneho ikiri cyakabiri komeza uraza kumbwira ngo pi kuko pamera byo ndadakuza gushyira question mark kuko nzi neza ko namukobwa ngo nagutse yitwa pamero baho reka da araza niba turabireme azaniranga muntu uyu abandi babandi pamera vite vizima myaka 21 nabyo yaranze icyo na ubwiye kufite 20 mfite 21 rega no mubyibo kubera inote ajya numvisha n'ikina ngo afite amafaranga iki kandi agendera ku izina ry'abandi ako ufite ifaranga riramuse ubusore raduriye he impamvu nyine meze gutya nuko umubyibuho n'amafaranga byahisha imyaka yanjye nyine icyo mfite uzwara umusazi nyine icyo ufite njye mfite amafaranga biranansaba rewe banzire guhera hasi uzamuka nose wambaye imyenda icitse ariko ufite amafaranga icitse izi moderi nambaye wazikura ibi bipfuko wambaye n'inkweto ibi bipfuko wambaye n'inkweto icyo kibonde cyawe wambaye ariko icyo ni kibonde icyo kibonde cyawe reka reka ubu uri kurata icyo kibonde ngo wambaye inkweto banzire ari abakobwa abakobwa ubundi ni nka principe bivugwa ko umukobwa hava akagera umusore yamuhaye amafaranga nta kibazo aya yagusaba ataya gusaba ariko kumva ko kuba wapamera amafaranga nta kibazo kirimo iyo principe uyifata gute nge umusore se kuba amafaranga umukobwa asha gye rero biragora cyane kugira ngo umukobwa ngufe kunkura amafaranga atayakoreye kuyakorera sasa ni gukorera no kumuha akazi agaponda ibyondo akaza kunyagiza ibyombo mu rugo akaza agafura imyenda nkaba ngabura babona nyine batafata akazi mu mujyi wa Kigali umuntu akabafasha nyine nk'imbafa bande se ko n'umvuri kubagira meje benshi uvuga se ko nuko ari wowe wiyumvisha oya uri inzererezi niko zimera nkuko yabivuze azi ko mfite ibiceri nawe urabituza ngibiceri oya numvisha wikina nagaruka nago yikinye burerega amafaranga naga garagara ni wamenya ko yafite ngana nyereka 1,300 angaha yicaye neka mbanze nkwereka ninya kwereka biragenda bite biragenda gute kwikisubanye oya urabivanemo ubibare ubinyereke nirukaga indese wirukaga nge nago oya nge nago rwaye umunwa cya umunoki nubinyereka muri telefone binyereka mu mufuka nawe nubwibwe na muntu oya atagenda naze none se ko muri bisambo muri za marine buramuri yaho gutungura amafaranga gute ngo za marine cyerekanye nubwo za marine zawe muzira ariko rero mwebwe ikintu cyambere mwatangiye ikiganiro nawe mwatangiye ikiganiro mwidefanda kuko uriya natangiye kuvuga ko afite umunwa ejo bundi yahaye umunwa umusore nawe tukaba twavuze ko ejo bundi wahaye umukobwa umunwa mwatangiye guserereza nyakirikare muri kwirwanaho turimo turaganira bisanzwe ntabwo muri kurwana muri kwirwanaho ntabwo turi kwirwanaho pamera ubwo ni twagiye kwinjira mu nono mu kigali pamera kubera iki bivugwa ko nyine umukobwa umusore yamuhaye amafaranga ngo nta kibazo kiba kirimo ugasanga kenshi na kenshi abakobwa bafatwa nk'abantu bari vulnerable cyangwa se vulnerable bumva ko nyine ari abantu bo guhabwa amafaranga kandi nabo bashoboye icyo kibazo kibaho kibaho ariko nyine biterwa n'umukobwa uwo ari we nese ubu nimba uri umukobwa ujya imbere ya kamera kandi nabwo bari bukwishyurire cyangwa uri buhureho na benshi ukagira isoni ukarira ubwo nyine nawe uri muri ba bandi bari hasi ako nimba kuba umusitari kwawe warabi nanone ntabwo namugaya kuko nawe yishakiraga hiti birangira ahuye n'umusebya nawe ugendera ku izina ry'abandi ngo ni murumuna wande ngo avindimwe nande birangira asebye nyine ararira ako nyine bo basanga ataranariza bishaka remosiyo zanyuze urukundo nose manibu urakoze uyu mwana reka twishyiremo ko wenda ari mbaburimiraka cyangwa se ari
ari amadeba arimo aravugira hepfiriya sibyo ikiremo kwenda ari amashya arimo aravuga ubwawe wowe uranze ari nge na super ninde baze muri showbiz imbere wamenye nde mbere ya super okay wenda vugisha ukuri okay nakumenye mbere ariko mu kinyarwanda baravuga ngo kugenda mbere siko kugerayo ariko nge nagezeyo ndi kuvuga super wenda mu kuzamura izina ni mpamvu ari kuvuga ngo ngo uri kugendera ku izina rya super nuko wenda super yaje agahita wenda ashininga vuba ashininga mu biki nyine si kuri channel za YouTube none nge nashininze yese muradi umva kuba bitandukanya cyane sibyo uyu rero umwana nyine no weje mu gitondo aho bitandukaniye bitandukanira yese ufite izina nyine arazwa hariho oh ya romantike gute uyu ni umukunzi wanjye ncaho kuma romantike ariko nagari bose umwe pamere uramureba umwana gucyuranga nushobora kuhita umukopita n'umusoro agoze ngo buhamagaye abana ngo baze kumurenge bo pamera wa mutwara uvuga umwana ikibazo mandibu niyo bizu nayo nama kuko narwo yapfa no kubona kare nago nyetse bahongo baje batiborosheje iryo nikoze urimo uranukira mu karmo uzicyuye umurango bita na ubamba ubuntu bwa make burawo nago nyetse umwana marire no biraraza kubigira personnel iryo defo yiye oya nje mbavugisha kuri guhari umuntu nakikire ngo yitapagure yishire bataza kuvuga ngo wowe nawe wananiwe kurira gusa nuko wenda uri kwidefenda ariko uyu nguyu uze ingingo kuyindi niyo dushaka cyane pamera wowe nawe nk'umukobwa n'umwari w'imbere y'umusore ntabwo ushobora kwitwararika ngo byibura wegukane umusore mwegukane kandi nawe nyeneye ndese uyu nguyu uraga ari type yanjye ari chip ari hasi cyane ntabwo ari ku rwego rwawe uvuga guki ku musore ari chip ari hasi nakubwiye ngo banzure imbonde yambaye imbonde agakote k'umucuyo kashaje uburinete buciriritse butarengeje igihumbi arimo yayombye njyewe ndebera ku bintu afite ntabwo njye ngendera umusore tutagendana mu nzira ntabwo namwemera na bubogare ndeba afite inda wagira ngo atwitemo ibikeri ubwo si ubwo urumva byabo abantu baguye kuri iyi nda uzabantu bahaguye abo bantu nyine nabo bari cipu ngaho bariyase ubwo z'abantu uzi ese ubwo bari hasi reka ngire mwibarize wa mwana reka mwibarize oya nago ndi umwana wo kunyita umwana babera uracyari umwana ufite vintage ndacyari umwana se niyo naba nago nyiri umwana ko nago nyiri kwibere rya mama ndi papa nka ni mama ni mu baby eh no mu baby nago nge ndi umwana eh mwite baby ndi baby so umwana aburi yara wenda mu birimo by'abazungu oya nyita pamera nari bizina ryanjye pamera cyangwa nyita mama kim mama kim ahubwo wenda mama kim ako ikintu cyo kuba ugendera ku izina rya super manager nacyo kivugeho sha ntabwo ngenda ku izina ahubwo n'umuntu nubonge no kubinyita mutazongera sibyo batazongera se kandi baba bavuga ibiri ukuri ndabona se nimba ari ukuri wabyihoreye noze ngahumba ndaregende kandi ari ukuri urumva ni muri umunawe none se nago biza kuri kugenderaho nyine nawe gute se ndabigenderaho gute ubaka izina ryawe rya nyaryo bajye bazi kandi nararyubatse byararangira wenda ryo bakangaye mukuru wese umubona gute mukuru we ariko wowe ubona ari terebye oya na terebye mbona lego umuryango wose bari kimwe oya reka ntabwo ewa cyakoze nawe muzika we wowe narinzi ngo super manager byibura uramuri ukavuga ati super ni super oya na bya super kuko buriya buri muntu wese agira uwo yishimira cya super byihoresha ubyihore wowe ubona urya shaka byihoreye biza ubona urya uracyari muto yabyihorere mbona ndya se gutere se mbona ndya mba nabitora ngo yari aho hari umurima ngira njya kubisaruramo wenda ku bintu wagiye ugira udute ubona pamera imyaka 21 atari yo wowe wabigizeho udute shanda woka niba ari yo simbize kuko haryo umuntu abamaga haryo umuntu avumbuka byo wenda yabivuze ariko wenda ashaka kuba wenda yarabayeho nabi wenda mu buzima busanzwe ubwo urumva rero ni ikibazo kirekire cy'imikurire mu rugo ni kuvuga kubanye ugasanga mukenye ni ikibazo kirekire ariko nakundi nyine nukwirera ukwiye papa nukwirera ukwiye ugasaba wafite bakubyara mu kabari kabari atari ikibazo ikigaragaza ko atigeze aniga andika izina ryawe turebe harapame nandika izina ryanjye ndaryandikisha iki ni icyo ndyandikisha urebe ko naryandikisha injiji
njiriyo kivuze n'ibyo biyibaho urumva ategereje kwingana kuriya nyine ni kuriya nakunda ngiinjije uzukuru umusazi uwafungura gaseke kera biba byiza kuko naga nago wacu turoga peti nago turoga nabwo duterekera urumva kandi kuba narakunze ibintu nyiri umwana nago icyari ikibazo ko nabishakaga urumva biterwa oya biterwa n'ubushyuhe ariko muri nuzi muri abanyarwanda ari ikintu kitwa gutera ubuse kuba umuntu kuba kutabibifura kuko umuntu w'igifura hano araza kubifata personnelle yica ikiganiro nizere ko nta gifura kirimo hano ari njye na pamela byanga byakunda twese turimo turayinga kuko twese murayinga ubufura kubibifura oya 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 pamela uribyo uraza kuza kubuga Njye ndi mfura y'u Rwanda n'ubundi njye mvugisha ukuri nago mba ndi igifura pamela igifura urakizi Nago nyiza ariko njye Igifura ni ikintu baserereza kigeta kirakara Oya njye nago ndi cyo ndakazwa n'iki njye reka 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 Ndakurakara Uri tayari kuhita gwataka nk'uyu mugabo ariko Oya njye nago byandaka Pamela kwisi hasigaye uyu mugabo wenyine Barakubwiye ati na option yindi hari timeless ni ugomba kuba umugabo wawe Sha nakwemera nkajya kuyigura cyangwa nkashaka karoti Eh Manibung Ari jo curanga beat ukabona uwo mwaye curangana bitagoma Manibung Ibyo bintu uvuze okay wenda ikigaragara cyo wenda nago nabitekerezaho cyane ariko nk'uyu nguyu nk'uko iki kibazo kivukimbajije ngiyewe iyo ngo iyo nza kuba damu ngo akaba wenda kavuga akaba Eva abona saba bibira mu bwami bw'ijuru kuko narasubwo ngo buyone byarabaye buryohe none subwo uwo wenda bavuga ko wenda ngo noza ngo yaryamanye ngo se urumva ari mukuntu ukuntu ariko nago bora bikoze ngo ino niyo yajya hagahagarara kiyambura byose nigashobora ngikaza none subwo ngwiza ukuri namwe abantu bari imbere ubo baniga banze ubu wahama ubu ngubu uyu muntu bamugiririye santema kugira ngo byibura ariko okay cyo koza arimo ari nk'abantu bura nyine bari baho muri ariko nkanje gentleman cyangwa nabandi bose bande babangurikirana babaji banje oyo nakina baza bavugana wenda ku mwakazi ko koza ibyombo wenda koza inkweto tsoke wenda nta kibazo no kujyana no kujyana abana ku ishuri no gusunukira imbwa mu gipangu no guca inzara imbata itso kuri agashobora na wase ariko ibintu byo kuba santima no na santima mu bakobwa ngo natrita nashobora kuza munane ugashara no gukora yavuze ngo ushobora kuza ku mwanya w'ibihumbi munane mu bakobwa batoye murongo ngo bagera ku bihumbi munane yahagira muri Shanghai mu Bushinwa arakubwiza ukuri pamela we nagerageje tubwire umwanya w'inguyu yaza mu basore byibura urebe ko umaze ushobora kumushyira nko mu mwanya wa kangaro oya na n'umwanya naza yabari zero y'umuzenguru kuko ntabwo umbwira umusore wambara isaha yasenyisa n'uburinete butarengeje igihumbi uyu ngo yaza kumbera uwo kunyambikuru no kunyambikuru kweto ntiyabigeraho cyo kunyambikuru sinakugura ibipfuko Na ibipfuko bigezweho ngibipfuko naga ni ibipfuko ko banabiguza ubushobozi bwanje nuko ntabwo ufite ubu se nabo mwambika sibyo nakujyana hantu ubwo ikibazo ibyo wambaye ibiri hasi y'ibyanjye yewe data we mwakabe banzu bara amafaranga nambaye guhera hasi kuzamura ubu barenze cyabiri hagarara hariya ngicyabiri hagarara hariya ariko agarara baba abantu batange komanda eh nibajye muri commentaire batubwire mwerase muzamuka mubara iri kota amafaranga ari guze nanubwo ari guri nanubwo nari guriye mu Rwanda ngo nago ari guriye mu Rwanda iyi jeje we na muntu ugipfa kuyambara uwareho wese muzamuka kandi yavuze ko umusatsi undi ku mutwe amafaranga wagaze nanayo wambaye rashira cyane koko se cyane ako rero namwe bigaragare ko muri kugenda ku mafaranga nago muri kugenda kuri santima n'inyumvire muri kugenda ku mafaranga cyane ubino minsi abantu baruhuza n'amafaranga n'ibintu rega amafaranga urukundo nago rushaka kurya utarimo amafaranga nubwo se bavanga urukundo s'amafaranga sibyo urabona nk'uyu nguyu yashatse amafaranga akiri muto arayabura urumvize ni ngariko zose kutagira amafaranga kujya muri Kongo kujya gushaka mbese harukuru harakantu abanye ba poste nze kuri Facebook kuri WhatsApp ngo bita ngo imibiri yombi ni ikibazo kirekire ubwo bumva barumva ariko
ushatse kuvuga iki kuvuga oya ashatse kuvuga ngo umwisigo nje na mwisigo ndi no mwisigo ni mukoroga ashatse kuvuga ndi mukorogo ndi uri kubicisha hirya no hino bivuge mu nyoranyayo yabyo ni mukorogo ushatse kuvuga tashi natashi ni surwaye ni sura yanje ni sendwaye kandi iyo tashi niyo nyaka ko wayibonye gusa ko mu bice hano nago bari bayibonye ngo warebye nibitakureba kandi tashi na mukorogo nacyo ro mukenegenda ngo ndumukene nago ngende umutindo wenewe mutindi wenewe mutindi wenda abantu baraza buri kuri kamera cyangwa se abakiriya bawe baraza kuza gucya baraza kutubwira bati byibura bagene banalize urumva ariko rero njye guserezanya kwanyu kwaje mu bintu bisa nkaho uri biri personnel ngaho aha bizere ko nari iri biri rihehe cyerekane imbare bake nta kibazo njye mfite nta kibazo mfite aba bantu uko mubumva uko nabitekereza gatsiko bigenze niumvaga rwose bari bubuze kuza kubigira ibintu byoroshye bakavanda ibintu ari fresh ariko ndabona bari guterana ikintu bise umusonga oya na musonga biroroshye nabikomeye ako mwiteguye nabi mwiteguye nabi ikipe buri hano yashatse kuza itsinda ariko dusubira inyuma uriya mukobwa ubushize yarijwe n'iki utekereje ku magambo wa mukwiye shaura mukobwa ndewe nanjye ukuri kuraryana niko bavuga nk'ababashe ku ruhande rwanjye kuri kuraryana urumva ikigaragara cyo atangiye kuvuga afite ikinezeza ariko na mutima ni mugenzi w'uyu nguyu nyine bose bagurusha urukundo hari ikigara ariko nakunde yose bagurusha ibidafite nubundi reka fungura butike abantu bigurire nubundi babibonaye ko yafunguye reka abantu bagure kuko ntago akwiri gufunze butike urumva ngo ntibibaho ugomba gufungura abantu bagaca bakareba ko harimo ibigurishwa ifunguresha mukobwa wanjye urumva twabonese pamera umusore ejo bundi wifatiye kugakana ukamusereza kugera nawe mbonye amize litro yinuza ngo uriya musore niki cyatumye yagira aho ngaho kumva arasebye koko ngire ni nk'izi ngegera zose nawe yaje yitapagura ndetse bari kumbwira ngo mfungure butike uriya nawe yaraje kunereta yahamagaye bico TV ngazengwa nerete ngibiki n'imiki ubantu myongera ngo nundi wunduje kunereta nsanga ni marine nkingi kandi nyina aho nkundana ni ninuza ninjagatira zose zije nguye ari kumbwira ngo mfungure ngo mfungure ngo foromasi aranegeka kuyifungura hano hari botike yihari yateretse na botike oya uwo kumbwira ngo mfungure ngo botike ngo bagure bagura se bagura bakubwiye ko babuze ubushobozi cyangwa ni naje kugusabirizaho uriya nawe yaje anzana urugambo ngo ndagukunda ngibiki ngo gahunda ngo arajajanga kagera hose kandi njyewe ndekareka nkundana na mayi wowe nawe yanukaga mu kanwa nk'uyu nguyu so ikintu cya mbere rizere wenda kuko butangiye no kwira abantu bari kureba kino kiganiro mudusabire igice cya kabiri kuko twe ntitugisaba abana bajyama bashobora kuzazana ati uriya mwana uriya mwana ariko mwebwe nimukomentinga mukavuga ati part 2 byibura byo byonyine bishobora kuzatuma bongera bakavuga ati reka twongere twicare icyo gihe bazaba bamaze kumenya na fresh comment zanyu nizo zizatuma twongera kuganira nawe ubundi kwiza kuri uno munota byanshiranye njye kuko umuntu atwaye igikombe cyangwa se atsinzwe kuko babiri kubugeza avuga ati dore ngenda yamanitse jyewe bizadushimisha cyane rwose ubundi jyewe ndumva kugeza kuri uno munota nta kindi kintu narenzaho cyo kubaza ubu mwanca ndi kwibaza muri kuzizanya iki ase ko tuzi ko nawe ugira umunwa wawe uyu munsi wagiye he wowe usigiye umugore mu rugo ibintu bigenda bisumbana ndetse nimba muhuye n'iminwa noneho y'ibiri bisumbana gute se nawe urihangana nyine umunwa wawe ukisumba ukuzashaka ugakweduka ukagwa muri kamera ariko nyine ukagerageza ukawuvugisha babera reka dusoze babera dusoze ya reka dusoze mbareke mugende tubanze dutegereze izo comment umuntu wese uri commenting ajya arenzaho akantu kitwa part 2 ubundi byibura iki kiganiro ni ikiganiro twazanye kuko bose twa twizeye ko bafite ikintu bise mudomo ntago ari ikiganiro uri buze gukomentinga ngo uvuge ngo uyu yatukanye cyangwa uriya yatukanye no nta muntu n'umwe na hano watukanye muhe chance pamera muhane chance tuyigendere
cyangwa dutsinde umuntu ushobora kwishiwanapendana sana eh umuje ariko ejo muri supermanage ukuntu yaririmbye yego te supermanage yatubwiye ko mu kidage basuhuzanya ngo on sorakede nanjye se nkubwire mu cyespanyol como estas obrigado obrigado ni ikintu uza ni cyespanyol nacyo ariko noneho kuvuga ngo como estas kuvuga ati mobien mucho eres tu casado no soltero did you married no I'm single kuvuga ati kubaza ngo hablas español o se español no hablas español no poco nyizeho gakeye donde vivas ubahe ibiro nk'ibyo migira ati ne oya nzakikubwira buta ubu ngubu nagisize mu rugo nagisigiye byakunuka ubwo ngubwo nzakibaye buta.